nitwa Esther Garcia. Iyi nari mfite imyaka 12 natangiye gusenga mu buryo budasanzwe buri joro nsaba Imana kumpa umugabo mwiza. Data yari umusinzi kandi ahora arwana mama, yakundaga gutera ubwoba, aterana ibyuma ndetse agerageza kugitera mama mu gikoni, ariko sinari nzi gusenga, nizeraga ko Imana ishobora kumfasha. Nanyije kaminuza nahuye na Louis nkora muri farumasi, yari umukoresha wanjye. Twahise dutangira gukundana maze Louis antumira mu materaniro y'itorero. Nahise nkunda itorero, abantu bari bafite urugwiro kandi numvise amahoro ntari narigeze mbona. Nateze amatwi umubwiriza avuga ibya Daniyeli, hanyuma numva ijwi ry'umugabo rimbwira riti, aha ni ahantu hawe, umwanya wawe uri hano. Narebye Louis ndamubaza nti, urimo kuvugana nanjye? Aransubiza ati, oya, ntabwo mvugana nawe. Nibaje niba nataye umutwe nkiva mu rusengero nyuma y'inyigisho, ijwi ryakomeje kuvuga mu bitekerezo byanjye. Ijwi riti, aha ni ahantu hawe, umwanya wawe uri hano. Bukeye mushiki wa Louis n'umugabo we baje kunsura kugira ngo twige Bibiliya, banyigisha irema n'amategeko 10, maze ubushake bwo kwiga byinshi burushaho kwiyongera muri jye. Umunsi umwe ku cyumweru nyuma saa sita, igihe nari kwiga Bibiliya, papa yatashye asinze rwose. Numvise ibintu biturika mu gikoni, noneho papa arampamagara ngo nze kumureba mu gikoni. Nyuma yazamuye icyuma antera ubwoba, aravuga ati, sohoka iwanjye hamwe n'inshuti zawe, niba utagiye ndakwica. Ijwi nti ntabwo ryari rya data, imvugo ntabwo narayigeze nyumva. Nagerageje kumusubiza ndetse yanga no kumva, arongera ati, ngiye kukwica no kwica abantu muri kumwe. Nasabye inshuti zanjye z'itorero kugenda, nyuma yo gusengera hamwe baransuhuje maze baritahira, maze nsigara ndira. Narasenze nsaba Imana kumfasha, nkiva mu cyumba cyanjye nasanze data mu cyumba, amaze kumbona araseka cyane, numva atari papa useka. Narirutse nsubira mu cyumba cyanjye ndongera ndasenga nti, Imana uranshakaho iki, mfasha rwose. Nahise numva igisubizo, icyo gihe nahisemo guha Yesu umutima wanjye ndabatizwa. Uyu munsi nyuma y'imyaka 8 itorero nashakanye na Louis kandi dutegereje umwana wa mbere. Nasenze saba umugabo mwiza, umuryango mwiza n'umwana, none Imana yashubije amasengesho yanjye.